Claude mwawe ni imana waramutse neza cyane. Eh mwana tumutse mwana. Nze neza disiwe. Claude tumeze neza turashima imana. Iyo si icumu bagucumise mu rubavu iyo baruwa si icumu bagucumise mu rubavu. Bakubyukirije ku byose biba aricyo tugiye kwakira ariko. Iryo cumu bagucumise mu rubavu rirahinguranyije. Icyo maze ari unidas. Ko ari wugize ushobora kutuvugira. Kuki byose biba ariko ariko tugiye gukira mu byagenze gute buriya. Abantu baratangiye kugura amatike, ibintu byaragenze gute. Harimo akabazo. Kandi hari soro. Hari siroga ivuga ngo umuturage ku isonga ariko wenda Claude nubwo tugiye kubivugaho cyane kuko nabyo wa mugani wabatunguranye ariko kuri match yanyu iheruka ya Zam byaragaragaye kandi byagomba kuba byabyanditseho urumva oya buretse iyi mikino mbere Rwanda Premier League cyangwa se bajya gusohora fixtures bagaragaza ko uyu mukino uzabasangahe yari ku cyuwa gatandatu sangahe nyine yari saa cyenda oya yari ku gatandatu saa cyenda match bazivanye kubera ku match mpuzamahanga bazigaruye kuwa gatanu kubera match za APR na za World Police zose se ziri kuwa gatanu oya nyine match nyinshi zagiye kuwa gatanu hari n'iziri kuwa gatanu karangiye sport yari ifite ari ku match kuwa gatandatu saa cyenda match yari saa cyenda kuwa gatandatu kuri ejo nawe niko bari babinogeje niko yari yanditse rwose ndabifite kandi karangiye ngifite Kiyovu na Police se byari kuwa kangahe Jibuna polisi zaguma gukina muri weekend ze nyine iyo siyo bakurikiza aho nyine bari kuzakina ku cyumweru haperi hari ari kwakira ndera peri yagomba gukina kwa gatanu uyu munsi yagomba gukina kwa gatanu hanyuma ninde wabishyize sako ni Rayon Sports yari yapropoje saa kumi n'ebyiri se urumva bamaze kubona ko azakina amashushanwa mpuzamahanga bahise bafata imipira bajyana kuwa gatanu Rayon Sports urumva bayipropoje saa kumi n'ebyiri Rwanda Premier League hari Rwanda Premier League si iyo bora ferwa kamarade abizi ko yavuze ko icyitwa amatara saa kumi n'ebyiri bidakunda ejo bundi Rayon Sports yategura match barabyemera turabyibaza hano turavuga ati match ko yavuze ko iyo stade amatara yarakozwe urabizi ibibazo byabanje hano mvuga ati se kibombo ibyo wakoze urumva none match igiye saa kumi n'ebyiri umujyi wa Kigali wongeye gutabaza kubishize watanze saa kumi n'ebyiri kuri match ya Mikari ya Rayon Sports na Zamu ubu ngubu utabaje biki icyo nicyo kwibaza icyo kibaza nyine kivangira Rayon Sports se irigenga Rayon Sports se yakinye saa kumi n'ebyiri muri iyi stade sibyo none Rwanda Premier League ishize match saa kumi n'ebyiri kushize yazi ko yabaye Azamu none mutangiye gutakamba mujyi wa Kigali si kikwereka akavuyo kandi mu mujyi wa Kigali nako hariya umukino wa Polisi na Bugesera watangiye saa kumi na zingahe Polisi ryari wada yari saa cyenda cyangwa nusko wabihakanye se wabaye wagiye ku mugoroba mu masaa kumi n'igice saa kumi n'imwe kubera akitivite zabereyemo warangiye bicyaka oya bahise bacana amatara ntabwo byakaga se byarabona uzi ko kamarade yashishoye akavuga ati agashije muri baruwa avuga ko umujyi wa Kigali bavuze ko iya sitade itagira amatara ni ukuvuga ngo bo barahuzagurika ubwabo umujyi wa Kigali na Ferwafa bombi ni akavuyo bajugunya Rayon Sports mu bibazo kumutangaza izi afishi urazifite ko wareyo ari kuwa gatandatu uri kuwa gatandatu tariki makumyabiri na kane kanze ngushakire karandiriye ya mbere ubwo rero igi kuko navuganaga n'abubwo itumanaho muri Rayon Sports baravuga ko nyine bataramenya umwanzuro bari bufate kuko bo ejo umujyi wa Kigali ngo bari bawukontaktinze ndavuga Rayon Sports umujyi wa Kigali ngo babwira ko nta kibazo gihari ugenda kotinga bo muri Rayon Sports ibyo bavuga ni kuri Rayon Sports bavuga ko ejo bari babaje umujyi wa Kigali bavuga ati nta kibazo nyuma yaho rero urabona bo babonye uru rwandiko nabo ngo rubagezwe Ferwafa yaruba forwardinze bawujyane kuwa gatandatu rero ni hatari cyane bawujyane kuwa gatandatu birakunda se Rwanda Premier League irabyemera ntabwo sirabyangira iki si wowe watubwiraga harya ni kandi Rayon Sports amakuru numvise kwa gatandatu ntacyo abatwaye igihe azamu yakinaga buri imwe ni ikini n'ibyayo ya azamu yakinaga na APR Simba na Rayon Simba yakinaga na Tabora United cyaro aho kuri KMC Stadium niba mu mugi Tabora se bamuyi ubya Simba yari yakinye kuri stadium niza yakirira yeye urumva rero n'abandi babikora ariko umupira wa Tanzania niwo n'amategeko Simba izajya ikinira kuri KMC Yanga ijya kwa Azam n'amategeko yo mu Rwanda biratandukanye kamarade abo n'itegeko ko ikinira kuri Wanja wa Kaka ni bari gusana se bari kuyisana ibintu wabo bakamwe yego nibyo bari kuyisana
wanjye wa mkapa ni matcha zigiye zikomakomeye. Ubwo rero this way ndabona ubwo reka twatubiye umurongo ko ku this way kumubwira matcha tutara konfirma n'umunsi wa matcha je numva batikura kwa gatandatu kuko abafana ba Rayon ibya peri ntibibareba. Oh ya aho bihuriye ahubwo icyo mbaza umuntu wasinye letter imwe bawe nabonye basinyije ubundi umujyi wa Kigali bose singi karandiye akira rebo ndiyemba nkubwira ibintu karandiye nzigenda na mu telefone zanjye none se ubwo ubundi wagiye kuyihindura akayishyira saa 12 zibibona kandi saa 9 se ku gatandatu juni ya kabiri hari ziye n'iziye kugira ngo umujyi wa Kigali kwemere kukina saa 12 zikondisiyo zizamo nyine ibyo byose Rayon Sports mu mujyi wa Kigali yari yabyemeye umujyi wa Kigali wababwiye ati nta kibazo mu mbikari zazo ari mazutu ugomba kugura ibintu byarumvikanwe hari biki byose ntabwo uyu mujyi wa Kigali urahuzagurika ni wowe wavuze ko stade itemewe match Rayon Sports nazamura habera umujyi wa Kigali aho wamaze kukonfirma ko stade yemewe kubera iki wongera ukagaruka ugingazana amabaruwa yayo reka dutegereze wenda icyo nzi ko umukino wenda isi zijya uzabera turategereza wenda kuri urugende vuze n'ubwo urabona match itari saa 9 ko ejo ejo ubwo hari hari wa gasoge saa 9 kuri Pele Stadium ku gatanu uzaba saa 9 n'umudesho urumva ubwo bivuze ko Rayon Sports byagorana kweje hakina ko gasoge za biri kuri pereje saa 9 irabe hari ubwo rero igishoboka ni kuwa gatandatu gasoge yakomeje gukira saa 6 zikabera rimwe nabyo ntibyakunda ane yabyemera iki kintu rero urumva nka Claude yaje gukora mobilisation yabwira amasaba rero uburyo bagura amatike n'ibiki byose aka kanya ni mu gihe bakomeze bayagure bayagura nyine ariko ikibazo ze match isubitswe oya birago eh ariko wamugana eh oya cyo tuvuga ngo ari ikibazo kuko equipe nayo bamaze kuya gahunda iri ya Constantine yo kuzakora kuri stade regional isasa 9 zo kwa gatandatu zo kwa gatandatu kuko izahakinira ku cyumweru isa 9 ako wese mutangaza bundi hamagara mu cuti wawe kamarade muhamagara ibintu bijye abantu bajye bakura intuza aho ngaho urujijo kamarade ni wo umuvugire muhamagara njye umuvugire sawe ntabwo uri umuvugizi wa rubanda wa muhamagara kamarade ni wowe umudefanda twebwe tuvuga tuti rimwe na rimwe gushyira umubiri naweza ni wabiteye so mu gihe batigara wahamagara uko rega hari ari nigiye rewo ni dance twipasa mu mure ibyo tuvuga ngo amatara nta nagaragara niba rero nazamu barakinye match karangira nibiyeranje bakine wenda match zizakurikira bazabikosore bazahamagara kamarade ari barayivugira wa muntu kuko Faustinho urya ibintu tujye tubimarira aho ngaho Ferwa fan yo regreta w'umupira w'amaguru ariko bakoze karandi ni mwana Premier League yawe oya bo bakoze karandiriye ariko bayikora se iyi match so bayihinduye ni Ferwa fan yayihinduye kandi tubwiye ngo bari babishyize saa 9 wenda icyo twavuga tegereza igisubizo ako nazi nashaka kamarade tegereza ukomeze ushake kamarade ntacyo kamarade nta utumariye n'umuntu wawe muhamagare uvane rero turavuka na kamukoza ku Ferwa umuntu wanje kandi ndumva guma makuru urumvise abantu banyuranye na kwiyaga aho musanzwe muvuga musanzwe muvuga uyu ko avuga ngo ntacyo yabonye abandi bakavuga ngo bumvise imodoka ihumura nabi ubwo tuzamenya tuzimye ibyande reka hari undi muntu wo muri APR muri staff wayo wambwiye ati ntumvuga ariko ibyo ni ibyo babeshya ni abantu bakereye ibintu nta birozi byigeze bibaho abashaka kwigaragaza neza ku buyobozi se ronini ubwo ntabwo murabeshyera ubusa ariko muragenda ye akanya ukabutse ariko chairman yaba ati biba byose mujye mubibaza jewe na wumi mu mpamagara zo baze ko byo byanyira nige ndabibona he kae nawe yarahibire kamarade se yagirira urwana kuko nibyo byatuma byibuza tubona umurongo wa nyawo ushaka Claude mujyana na Claude kamanza shaka kamarade noneho twumvira gusa ko nago twanamutungura tubanje kumutera ariko se to ajya nta munyamabanga bakwiriye guhora yiteguye ibi nabyo ni ibintu abantu bagomba kugarukaho atari bya bindi byo muri APR bya kera ngo ndi mu nama kuko za sudire ziri gusudira ese uri mu nama ya sudire basudiraga buri munsi ndi mu nama ndi mu nama ukumva imiziki iri gucurangwa ese iyo nama bacurangamo imiziki ni inama ya koperative niyo muga ukumva moto ziri guhindura mu nama ya moto se ko uri umunyamabanga wa APR ibyo bintu ntabikuza niyo byo kuvuga ngo ndatunguwe umuntu uri kuri uriya mwanya agomba guhora yiteguye kamarade kamarade ko aka kajagari ka pictures kari karanacitse mu minsi yashize iyo hajereyo barakazana sinzi ibikuru rwose ibintu bigarutse ngaho
ibya mukura yitegura ibirori ngaho haje byo byare. Ariko ibyara murengeraga ariko hano mu mujyi wa Kigali ni itegeko nta muri murengera hehe. Iyo nse itegeko se kwarisomye. Erisoma hehe ko twa n'ibyo ari himbye. Utabigarura. Ni wowe na camarade wagira ngo mwagiye gushaka utuntu tw'utugingo tudafututse. Wari umukino wa gicuti. Arago. Arwo yari competition. Ibyo mukura camarade se dukora muri ferwa vaka n'imwenge ndahembwe rwari ibya mukura mushake. Mushake. Iyo ngo nindashaka papa wanje. Ariko mu byukuri birababaje gusa icyo cyose wabera ariko rero se usubitswe nyine ko ari nabyo mutangaza ajya kukana kagubitse kuko niba tuvuga tuti ejo hari match ejo hari match ya Gasogi eh hari nimyito uyu munsi Gasogi irakina saa 9 ejo oya ejo noneho kwa gatandatu ni Constantine imyitozo yayo ukibuga izakiniraho kandi rero ntabwo ukina kwa gatandatu saa 6 saa 7 kerekari w'umukino mpuzamahanga nibwo ikibuga bamenyesha kafuga bati ikibuga nikizaboneka ari umukino mpuzamahanga umwara bo muhindura ibyo bintu keretse mwanegosiye kerekari ho match mpuzamahanga kuriya Vitaro yakinaga na Azamu kuri cya kibuga ariko ikibuga nagutekaho imikino ya shampiyona hari umukino mpuzamahanga itegeko rirahari ariko uriya kipe mwayibisabye ikabyemera nta kibazo umukino wa shampiyona kwitiranya hari imyitozo y'ikipe igomba kumenyera nyir'icyumba ku isaha bazakiniraho isaha 9 ari polisi izakina niyo sport rero niyo matara bavuze ko afite ikibazo ubu nayo nzobere kuzakina saa 9 ku gatandatu baramutse bawushyizeho ariko noneho biragaragara ko ikipe izahitoreza match urajyana aho ijyari ku cyumweru niyo muri iyo stade niyo Rayon Sports izakiniraho biragaragara ko hazaba match ya polisi ubwo match ijyana kuri stade amahoro noneho ku cyumweru cyonyiye nacyo eh amahari n'amarabo wasaga kamarade nabo muri babo muri nabo baramuhamagara nabo mu mujyi wa Kigali bari kumwatsaho umuriro kandi nibo biteye mu mujyi wa Kigali wowe me stade kuri match ya Rayon Sports na Azam none se Leonida wowe none ureka tujye mu bitekerezo ubona hakorwa iki muri iyi situation uri utanga igitekerezo ntanga igitekerezo ku mpande zombi ikibazo haba harimo amacenga Faustin ni wa mujyi wa Kigali wa ubazande ese koko oya icyo wumva gikwiye muri iyi situation turimo situation turimo ni ukurenganura Rayon Sports nta kindi gihe nicyo navuga none se ibindi mvuga ibi bayireke match yayo ikomeze ikinwe ku matara ni none se amatara koko ntagaragara nicyo cya mbere cyo kwibaza aragaragara none se ubu Azamu yarakompleni inzira avuga ngo ntabwo twabonaga ariko yatangiye ryari eh byanzu byo kabazo kabanje kuba Faustin nyari ko nanone biriya byari bya gicuti buriya ari mwana kwatsa nayi modoka nani gipe yabya kwata amasifuzo bagata bamutamo bagata mu yange mu yange nzu mukino wigeze kuba batsa nayi modoka ariko bigiye ibyo bibari bya gicuti ntabwo bari kuri Peres oya ukine nzu kimwe ndi bibuga bya za kibungo none se ubundi icyo wibaza ubwo nk'umujyi wa Kigali icyo gihe cyose ubumaze amatara n'uteza kavuyo ari ibyo muri sezishitse ni uteza kavuyo ubu n'uyu munsi nta na plan hari yo kuvuga ngo byibuze amatara yashyizwe ku murongo na mujyi wa Kigali uteza kavuyo reka tubanze turebe washyizwe byari saa 12 ushyirwaho nande ni Rayon Sports yawusabye ko bijya saa ntabwo ari Rayon Sports ninde Rayon Sports apeli ya imikino mpuzamahanga ntabwo bari babariye kuri gahunda y'uko ikipe zabo zizaba zikina batabapanga karandiriye sibyo karandiriye bazigije imbere bavuga ati match muyijyane saa 12 bayimenyesha umujyi wa Kigali ko match isa 12 umujyi wa Kigali wahise ubasubiza ati amatara nagakora ikintu cyari gukorwa ni iki nuko iyi Gasogi yari kuzikina kuri uyu wa kane yego mu Gasogi nije saa 6 oya nigice kuri uyu wa kane ije ku wa kane kandi yari gukira ku wa 5 nyina nibyo nkubwira bakibimenya ko kuko urumva izi bari we yajeje ni mugoro oya ndi kukubwira bakimenya ko kuko ferwafa se yo ntiyarizi ko amatara yapfuye siyo yabitangaje igihe hape ferwafa yabitangaje ariko iramutse match Rayon Sports ivuze yo mu wa Kigali igiye gukina match ya gishuti sibyo byagaragaye ko match ba yemeye ubwo umujyi wa Kigali wishize mu 2018 nakubwiye ngo ibya gicuti bitandukanye n'ibya competition gicuti bashobora kuvuga bati turacana nayo no kumumena bahakina none se oya bari rero turebe reka ikibazo kumumena basaza ni bahakina reka tuze gutina muri ibyo byuka nkagira ntacyo mvuze ariko twivugira ko ikipe yacu ari giye gukirwa iri hagaze ibi ni bihinduka tutsamenyeshwa yewe babwira ngo ari gahunda yes kugira ngo tunakure kure wa mugano uje mu nanjye gushaka amarade ndebe ko cyacu tubwira no kuvuga muri rusange ikipe ya Rayon Sports yagomba gukira nyine ku ejo saa 12 ariko rubundi izakira nubwo wenda itakira ejo cyangwa igakira imbere yawe nubundi izakina ngira ngo ubushize uko twakira imatche tukasitara tukanganya na Marine ariko ari byinshi abantu bagiye banavugaho bavuga bati se kuki ari abakinnyi batakinnyi maze bakomeye banibaza impamvu wenda n'abazamu babiri bari kuri benshi harimo ari abanyamahanga hari ibyangombwa byari bitaraboneka by'umuzamu w'umunyarwanda ngira ngo nabyo byabonetse ku buryo abanyamahanga bagomba
kwiyongera noneho abakomeye ku buryo n'impande zose kuba zikora attack ari imeze neza ruvuga ngo ikipe igomba gukina na n'amagaju ni ikipe izaba iri gushaka ibitego kandi ngira ngo abamaze iminsi bareba imyitozo ya Rayon Sports bazi abakinnyi Rayon Sports yazanye batashoboye kubona umwanya umunsi ku buryo rero nakangura abafana ko bagumya bakagura amatike nk'uko bimeze ku kanyenyeri 1939 hanyuma ibindi tukaza kubinyishwa kuko n'ubundi icyangombwa nubwo byatwahindurirwa cyangwa n'umukino ubundi ugomba gukinwa n'ubundi byanze bikoze ugomba gukinwa ikipe imeze neza ikipe imeze neza cyane urumva ko hiyongeremo n'abandi bakinnyi bandi ndetse ubushize bari babuze abafana bavuga bati se arabakinnyi twabonye imyitozo kandi babataka bari bamwizamu bari bariwe hehe cyane so urumva rero kuva umuzamu w'umunyarwanda yabonetse ugomba kuri kumwe n'undi munyamahanga urumva deja ko hari nk'abakinnyi bagera kuri batatu biyongeremo bandi batari bashoboye gukina kandi bose arabakinnyi bari bamwizamu ariko ndetse abantu baravuze bati Rayon Sports uko itangiye nganyije n'amagaju wowe ku bafana rwose uhagarariye ndetse n'umuntu uri hafi y'ikipe ukurikira umunsi ku wundi imyaka ibaye myinshi nta gikombe Rayon Sports mutwara ndavuga icya championat uyu mwaka icyo kizere uragifite uranagiha abafana ku ikipe hari koko idanangiye badacibwa intege n'uko byagenze kuri Marine ngirango urebye ikipe igomba gutwara igikombe cya championat ubushize twari twayiteguye ariko haza kuzamo utuntu twa obstacles dutandukanye tw'abakinnyi bamwe bagiye bagenda ndetse n'abagiye bakora amakosa bakagenda bitateganyijwe ngira ngo nabwo wabonye ko nyuma yaho ikipe yaje gucika intege ariko yari yatangiye neza muri faze ya mbere hanyuma rero uyu mwaka rero ni ibintu byitondewe cyane ngira ngo nyuma yo kubura igikombe cy'abandi cya championat ubuyobozi bwaricaye tujyana mu biherero i Nyanza turaganira tureba ibintu byose byabuze kugira ngo Rayon Sports ize kuba yatwara igikombe cya championat yego tureba n'amikoro ndetse kuko twa turi kumwe n'abaterankunga ahubwo sinzi ndi kubabona hano kuzajya kubareba kandi nzi ko wa mugabo ari inshuti yawe cyane kugira ngo tujye tuba turi ahangaha agacupa gahari nibyo nibyo kandi urumva isibo irakurikiranwa cyane n'ubwo ni publicite nziza ngo Karimu yabyumvise hanyuma turareba dusanga hari ikikenewe tugira Rayon Sports itangiye gushaka abascout bajya gushaka abakinnyi abakinnyi bakiri bato kandi abakinnyi bari gukina pana kuvuga ngo ni umukinnyi ushobora kuza ntaho yakinaga umukinnyi ushobora kuza wenda bigaragara yuko wenda n'ikipe yakinaga batabanzagamo abakinnyi be bagiye gushakwa abakinnyi baraza barahagera ku buryo Mercato yakozwe irakunyuzwe n'abafana ubaha icyizere ko yakozwe neza cyane rwose baramwata kumwe nawe ngira ngo ugomba kuza nawe akaba muhari yari kurebye muri defense ukarebamo hagati dufite abakinnyi n'abakinnyi benshi burya kandi ikipe igomba kugira abakinnyi babanzamo n'abasimbura ku buryo umwe niyo yagira ikibazo undi yahita akira nta kibazo ibyo byose bikwereka ko Rokirituma yakozwe kuri buri nomero abantu babiri ndetse bajya kunganya ku buryo ikibazo cya gisigaye ni muri attack gusa nayo cyatangiye gukemuka abagomba kureba umupira bazabina ko bazawureba bazareba ko muri attack ikibazo cyakemutse nkaba naha icyizere rero yuko abakozi ba Rayon Sports rwose uyu mwaka byanze bikunze turaterera igikombe cyangwa bibiri bikirirwa muri iki gihugu ko ikipe yateguwe neza nta kibazo gihari kandi nubwo twasitaye hari impamvu nyine yatumye bigenda kuriya kuko bijyanye n'abanyamahanga byaje ku munota wa nyuma bituma n'umutoza bisa niho bimuvangira gakeya abura indi shuwa yakoresha cyane cyane nko ku bijyanye n'abazamu babiri bose b'abanyamahanga ubwabyo uba wihaye ikarita ruje itari ngombwa ariko byose byari byakosotse na nyuma yo kunganya ibyo baganiriye n'ubuyobozi ndetse n'abakinnyi ubwabo baravuga bati ibi ngibi bigomba gusohoka kandi ugiye no kureba niriya match nubwo twayiganyije nubwo umuntu atabarangwa ibyo twahushije ikipe ntabwo yakinnye nabi yakinnye neza ahubwo Marine igira chance nyine yuko ikuye inota rimwe i Kigali ariko ubundi muzamu wayo yari yakoze akazi gakomeye ko gukuramo amashuti menshi y'abakinnyi ba Rayon Sports nubwo nta n'umwataka wari uhari ukomeye ariko akazi kari kakozwe aha ngayo nguko rero Claude ngira ngo twagushima ariko ubutumwa ugenera abafana kwibaza ngebwo nari nicecekeye nubwo wenda sinzi ukuntu tubiringitiranyije uko byagenda kose kuva mu cyumweru cyashize byari bizwi ko APR izakina ku wa gatandatu igakinira kuri Stade Amahoro byari bizwi ko Polisi izakina ku cyumweru igakina kuri Kigali Police Stadium cyane ku wa kane nibwo championat yatangiye Gasogi ikina na Mukura abo bantu batazi gutekereza ngo bavuga batari ko Gasogi wayishyira ku wa kane Rayon Sports igakina ku wa gatanu reka tubare da isa cyenda byabananiye bite
Leonidas rero buriya hari ibintu rimwe na rimwe kora ko niba ari abantu bamaze gukura hari ibintu umuntu yinda kuvuga akavuga se cyane cyane ugiye kureba nk'impanuro ngira ngo izekisiyo z'ubundi yatanga abaminisi bamaze kurahira avuga ati ariko nk'ibi bintu biva kuki biba kuki ibintu biba nk'uburi kintu wakora ukavuga uti abantu abanyarwanda ubahaye ngo nibagura amatike bazakira saa 12 bimaze iminsi igira ngo irenga itatu tubwira abantu ko bazakira saa 12 umuntu ariteguye ari mu ntara ahantu hatandukanye tizaza i Kigali zagenda gutya uyisubihindura bije nta umenye ngo bigeze gute byonyine ubwabyo niba tuzajya kujya kutwicara natwe muri basket tukariba sizi ikintu kizaba ariko hari ibintu ubona ukabona nka leta iraje y'umujyi wa Kigali umujyi wa Kigali ntaho ugaragara muri siporo yacu aha ngaha uyu ni umuntu tujya gukodesha nyine twajya kumukodesha ni nk'uko wajya kwishyura inzu uri hafi kurongora ubukwe bwajya kuba bati ya nzu ntago ikibonetse ntago ikibonetse cyangwa sare bakwemereye cyangwa sare nicyo nyine rero ni dasa avuga abo bantu bo muri Ferwafa wicaye aho mu bunyamabanga unaniwe gutekereza kuvuga ngo APR tuzi igihe izakinira polisi igihe izakinira gasogi izakina igihe iki n'iki wenda gasogi tuyigize imbere Rayon Sports ikine ku wa gatanu wongera unibuka iti wongera unibuka uti ariko igihe hari igihe umujyi wa Kigali higeze kubamo ibibazo by'amatara mbikuraho ko saa 12 ivuyeho none kuki utabizirikana ngo ukurikirane buri kantu kose kajyanye n'uwo mupira uyobora ikindi no muri afishe mwakoze hari match mwemereye ko zizajya ziba saa 12 mwagiye gushyiraho izo afishe mutaganire n'umujyi wa Kigali ngo menye niba amatara byarakunze harimo akabazo harimo akabazo ni imiyoborere niba ariko binyibukije kera ari indi leta umujyi wa Kigali ugeze kwandika ngo twakoresheje ngo akanyenyeri ka Rayon Sports ngo turamenyeshe ko mugomba gukoresha kariya nyamara none se ibintu nabyo byari biri mu n'urugero so ari ibintu rero kuri uriya mukino wa Bengazira si kuri wa mukino wa Bengazira niba mbyibuka niba ari byo ndumva mu n'ahandi tukavuga se mu mupira we yari kugaragara hehe ko we agaragara mu kibanza icyo ukeneye ko ari pourcentage yawe yari kiri cyizamo ni iki so icyo navuga gusa nuko kuba rero ni ukwihangana ariko nta nubwo tubabura guca umugani yuko umwana wanzwe ari ukura nabyo byazamo hari igihe yangwa ntakure ariko iyo umwanga akomeye akomeza kumuka kuri ubu reka tugushime ariko ubwo icyo abareyo n'ubundi basanzwe baba bari hafi y'ikipe yabo bagura amatike batekereza ko n'ubundi bashobora niyo bayagura match ikavaho ntekereza ko hari ubundi buryo mwaza nkuko wenda bayaguze muri stade amahoro ku bya Rayon Sports Day mukabaranja muri Palestine abareba bagura amatike banafashe ikipe yabo nyine amatike byo umukino w'amagaju Rayon Sports ugomba kuba igihe cyose wabera n'ubundi iyo tike yawe nigomba kwinjira ariko nkongera nkavuga se da Faustino reaction rapide ikibazo kiba kibayemo gusa ni uko ica gahunda z'abantu ubu ngubu none ariko n'umukino ugomba kuba kuko iri kete ryageze kwa kamarade guhita ureyajisa ukandika email ugahita umenyesha abanyarwanda uti umukino tubigenje gutya na gutya na gutya kuko urumva ejo ni bugufi sibyo kwa gatanu ni ejo nyine niba umukino usubitswe cyangwa se ugumyeho wahise nanone ukora iyo ni ngombwa kugira ngo utinde ati bwo ni bya bindi by'ubusaza nabyo mva mvuga nubwo ari ibyo ntago nari mareka ni ngombwa nabyo mu muntu asodoke reka bivuge nigendeye nta kuntu ndese wowe umunsi mwiza umunsi ibindi bidusigire tube turwana n'iyo miriro ikindi ni uko communication yacu ziko nta kibazo icyahinduka cyose n'ejo mwabitangaza ku buryo abanyarwanda bamenya ngo byagenze bite n'igihe match izabera n'amasaha byose asante turi kumwe kamera komera rero amahirwe masaha arakoze rero Claude muhawe n'Imana kuva muri Rayon Sports ubwo natwe turakomeza turabiringanije ariko turabiringanije ubwo rero nibyo muri iyo Rayon Sports.